Tuzerekera inyuma cyangwa dukore dosiye batwicana abaturage, birashoboka bazabica, ariko tutagihari, ariko tugihari. Icyo twiyemeje by'umwihariko, ibyadukuye muri leta ntabwo kwari ukubura uko tugira. Natwe twariho nk'abandi, twari tubishoboye kwirengagiza, ariko kubera kuko abantu barimo gutandukana, turi hano kuko nyuma yo kurimbuka kw'iwacu nta bundi buzima tugira. Rero izi ntambara, ntabwo abasore baguye mu ntambara zo guporovoka, ntabwo twagiye guhararira umuntu. Abaturage ni abahamya, kandi nta kigomba kuduca intege, nta n'ikigomba gutuma abantu batanaho imvane ngo basubiranemo baryane ku busa. Iyi ntambara tuzayirwana, amaraso yabo nta munsi n'umwe tuzayavirira. Niko mbabwiye ngo turababaye, ariko kandi ntabwo ducitse intege kandi ntitwihebye. Tuzarwana kugeza ku mutonyi wa nyuma w'amaraso, kugeza ku mwuka wa nyuma. Iyi ntambara tuzarwana. Kandi iyi ntambara twebwe tutabasha kuyirangiza, aba bana twaba tuzana bazayirwana, kuko natwe tutaba turwana ni ba data bazirwana. Hano hari abasaza barwanye, bamwe baja no mu gisirikare bakivamo, barwanyije Murere barayitsinda, abaturage barongera baratura. N'ubu wa mugambi wo kuturandura iwacu niwo, kuko nimba dutuza abaturage leta yataye, tukarinda abaturage leta yananiwe kurinda, yajugunye ikabarobanura mu baturage bose b'Abanyekongo, ikavuga ngo ubwoko bugomba gushira, ni ukuvuga ngo twiyemeje kuko uwo mugambi tugomba kuwitambika. Ikiguzi cyose bizasaba tuzagitanga, igitambo cyose gisabwa tuzagitanga, ariko tubeho. Intambara tuba turwana twebwe nta yindi nyungu, niyo kubaho, kuko mbere y'uko ugera ku bindi byose ugomba kubanza kubaho. Iyo umuntu akwima kubaho, ntabwo bishoboka ko iyo ntambara twakwemera ngo twebwe ntitukabeho habeho abandi. Nta gicumuro twakoze mu gihugu, nta gicumuro na kimwe, nta cyaha, nta bugome, nta bwigomeke twigeze dukora na rimwe. Murabizi intambara ko zatangiye, ko zaturitse, abantu benshi tugenda duhamba, abandi batahambwe baguye za Rurenge no Matanganyika, bamwe imiryango yabo itabonye n'imirambo yabo, abandi bishwe rubozo. Nta kintu na kimwe, nta rébellion yigeze iba mu Rurenge, mu Matanganyika, Inganji, hehe. Abana bagiye batabwa muri za Kindi hariya, nta rundi rugamba rwari ruhari. Icyo tuzira gusa ni uko turi, kandi si amahitamo yacu ko twisanga turi uko tumeze. Imana yaturemye ikadushyira ku butaka niyo yadushyizemo. Rero icyo tugomba kuba impamvu duhora twicwa cyangwa kuturimbura, ngo kubera ko Imana yaturemye tidufite pièce de rechange cyangwa itsimbura ishusho dufite kugira ngo uyu munsi tube dufite izindi shusho zituma tudapfa. Ntabwo bishoboka ko twokwishishura cyangwa ngo twiburure, twihindure ukundi tutaremwe. Si amahitamo yacu, ntabwo ari pica yatanzwe ku Mana ati twe turashaka ko turema gutya. Imana ni uko yashatse ko turemwa, kandi ishaka ko tuba hano. Iyi ni gakondo yacu. Abazapfa bazapfa, basigara bazabaho, kuko turarwanira ukuri ko kubaho kwacu, kandi uku kuri tuzakurwanira, tuzaguharanira kugeza ku wa nyuma. Ntabwo gutabaruka kw'aba ngaba ari ryo herezo. Iyi ntambara tuzayirwana, nisaba ko dusaza turi kuyirwana cyangwa bigasaba ko dupfa turi kuyirwana, n'ubundi abandi bazakomerezaho kugeza tubonye uburenganzira bwo kubaho. Ntawe ugomba kutwimira kubaho kwacu. Dufite uburenganzira muri iki gihugu bwo kubaho no kwishyira tukizana kimwe n'abandi Banyekongo bose. Ntawe twagomeye, nta mugambi twacuze wo kugirira abandi Banyekongo nabi, ariko leta k'umubyeyi bakabuza ko umubyeyi w'abaturage bose akabarinda cyo kimwe, akafata cyo kimwe. Ni ibi nibyo bihembo ari kuduhemba ku bitambo by'abakuru bacu na ba data batanze kuri iki gihugu no kuri ubu butaka. Rero abaturage mwihangane, aba bagwe ku rugamba, abagwe ku rugamba birumvikana, umutwe ku rugamba ubuhanganye uruhande rumwe.